Tekereza abakinyi bari bugure. Bari bugure. Mhm. Mu banyamahanga bivuga ko bashobora kuzazana mo abanyamahanga bane. Bane. Mhm. Akazamo n'abanyarwanda nka babiri bangira muri Swadi aba bakongera n'abandi basezerano basanzwe bari muri APR Football Club. Muri abanyamahanga rero hari ugomba kuza gusimbura Benjamin w'umudefenseur. Mhm. Muri central. Hari umumediateur hagati y'umwe mu bari bafite muri APR Football Club umwe ashobora gusohoka. Ninde? Ubaka n'organize nanjye ibyo nabivuga. Umwe yasohoka nyine. Agati ya picu nyine nanuza nawe. Ugusa sohoka yageje kujya mu bya hagati. Nanjye nabibona ko ari ariko amahirwe menshi ni picu. Urumva? Eh. Ubwo reka tugende gake. Agati ya picu na Tadeo Ruwanga. Ni picu. Nu, burya byo kubonereka nje Nu, hafi ya bose ubundi ari bishoboka akabajyanye ariko ikipe y'umupira w'amaguru ntabwo ari ukiba oya naga ariko yubaka ikipe ikipe ugeze ku 11 n'umwe bose kandi no namubwa amafaranga utangaza umbajije ngo apera basigara nakubwira ko nasigarana umuzamu papa ariko uziko mediane ya gato rero nida nasigarana na Crema muri defense wenyine nasigarana na Christian ku ruhande rumwe wenyine yego nagende imbere nasigarana na Bakroje wenyine ariko nakurinya ariko nabona n'ubwumvise umbajije ngo abusigarana wowe nakumvise ubushaka no guhahira nandi makipe kugira ngo zibone abakire kugira ngo zibone abakire ayo nusura mwirukana uramwe sinusura mwirukana mwirukana ariko abona bwo bari ku rwego rwa peri ku rwego heshuru nagende bikora oya buretse gato oya none se urirukana peri ya mukure w'umunyarwanda Genocoyana performance yabo muri season naga bakinyo banyarwanda iri hasi ku buryo abanyamahanga nibo batagize icyo bakoze kandi nabo nape nawe igavuga ko itabibona mu musaro wabo ibona ku musaro w'umutoza oya masaba ari cyane cyo nivya wera ndi dasimo oya cyane tuzo sinze match ubwango mu kitiye no ubwango abantu kutiye musaro nawe bicu nase mwashaka ko umutoza watsinze match kindi w'umusaba ni bicu umva ape ni ikora gashya muri nabi bicu amaze gukina imikino myinshi kurusha Ruwanga yamukinisha nabe oya niwe mukaseri sibyo niwe mukaseri wari wari mu kaseri reka twihuta ariko rero oya ntacyo bitwaye ntacyo bitwaye ubwo Tadeo niwe nako pitu niwe ubaye team niumva nyine hagati ye urumva bumva gukira uwo bavanamo yese ubundi byo yutubwira uti bazavanamo uyu nguye ubundi abandi bahita bakuru ibyo bintu byaje gukekeranya yo gukekeranya batamwirukanye se nkaba nawirukanye hari ikibazo se batamwirukanye yanagize ngo bagupfuye yo uriya babona ubwana kandi mbikubwira keretse niba ari wabwana ubwo tubwire neza oya ariko rero ni ibyo batangaza ari gukora no gutanga hint ariko ni nabyo kukubwira ati sakira amahanga wowe ntakire hese yiko ari wowe wirirwana nabo baba bavuga ko bazirukana ariko yabitubwiye nuko mutangaza ajya giramo nakantu kubwo banyine kuba ari none se rabugira niba kubwiye ati amahirwe menshi ni picu twanze ko ari picu genda wagiye abandi nabahe ariko ni apa mupo ubuje uvuga wabo abo wari kandagiye ho bavuga wagiye witwa Dani Nimoni. Na uwa muzanye. Abasi raso wa shiraho mandada. Agafate mu muri Kamerun. Nisana ba Deni barimo. Na ba Deni barimo barabikirisa. Oya na ba Deni ariko barimo burya niyo mpamvu mvuga kwa Peri nayo abantu bose. Barafuka ngo yehe ngo hari abakinyi ngo bayikiniye ngo bashobora ngo kuyizanira abakinyi beza na ba Degori bakajya babeshya. Ni ibintu by'urufatanye rwa ushaka kurya Peri ruyiba. None sicyo gishene kiracika cyangwa nicyo kizabizana n'abandi kugira ngo kizave yabigo
hanyuma ubwo usande nawe nuko nguko nawe nuko ashobora kuba yakwigizwa ku ruhande nyine nawe agaba yatizwe na muri Marine cyangwa se bakavuga ati oya ne barumva mujya gutiza kandi Marine barahitije nabo bayire ni Marine kubera ko ubundi aperi munye une navuga ko nkumuri kigi irashinjwa kwica Marine Marine yigiriraga abakinyi bayo b'abanyarwanda batoya igenda iremekanya ya bagafatanya na Rwasamanzi Ive bakabiremekanya ukabona bavuye yo batsinze n'umukino mu buryo babona bakonvenka ubwo rero ariko yagisesekamo abakinyi b'abanyamahanga abantu ntakigira Apele nikomerezaho kuko n'ubundi Marine ntakimaze ubwo nibirimira yica nikomerezaho rwose hari nimero kabiri wabo babashitika rwose ubundi uwitwa Nzotanga Simbura wa Fio wa Omborenga atwaye iki se komeza abona n'abasenye ko bafite muri umuntu wazi Dani bashaka kugarura aha urumva yego byarangira rero aba makuzana ba winga babiri babanyamahanga babanyamahanga harabo se bumvise banuganuka n'ibyo bintu byo kugarura ba winga babiri nange ndabibona ko bakwiye kubazana ntacyo abutumariye byo kuvuga ngo niba n'abazuri aba muri aseke mimosa harivugwa n'umuntu wenda kwemeye Wambara nimeri 10 ubwo nabazaga baseke muri weekend baramubanga bagomba kuzana abawinga babiri nanje nabita ibyo rewe nidasa kubwira avuga mu mazina urayaza bo yavuga rwo iyo uri ku ruhandu urayatanga naho ubone ntacyo nabone ntacyo wabutumariye nubundi nanje ndabizi kuzabazana na police zagura nanje ndabiyobewe ndabiyobewe kufite icyo kibazo uretse gatoreho nita ari ikipe itazagura ngo zazana abawinga buri yose nubundi buri kipe itazagura tubwire rero amazina cyane cyangwa tubwire rwose cyangwa tubwire yo ngingo witwa Diarra numero 10 Diarra Sambu Diarra waseke Sambu waravugwa rwose ubu tuzanamubona aha urumva hari mu bakinyi bari mu gutekerezwa hakaza nyine numero 7 witwa Aluma Dagono tangaza yumva Daniel yumva ko yari muri asane Dagono iki Aluma Aluma Danyugo Dagono Dagonora Nawe soma rya Aluma akina yimutangaza Bistirahari kuri numero 7 Bistirahari akina muri Asek Asek Abu Dagono Aguma Aguma Aluma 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 da Dagono Bistirahari ari nayo Eh Aluma Daguru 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 nabwandika marebe ari ya kuri profile Aluma Daguru Nawe numu kinyi waseke yitwa Jeje Aluma Daguru mose ko wajujera ubwo tumaze kubona abantu babiri Diarra Nsambu na Aluma Daguru babiri bamaze kumubona fose reka ntawe mbona ubwo ni babandi bade ni bayo ubu mu video tera ndayifite ama video wose video ya ateke mu sasa se ekipi se kapite iheruka gukira na experience don't ya ushobora kuba mu video oya ibyo bya ama video ariko bya kuko na kamera ni kwa mbona oya ushobora kuba turimo turabyanika nabi ni Alma nyereke izina Eh, umukinyi nakuno yabura. Oya, rega twa turashaka. Ni yabura. Turagira ngo ni Aruma. Aruma. Aruma na kuri Axel yitwa kujya Axel na Rugangura nayo yitwa Aruma. Eh. Daguru. Jeje Daguru. Uwo mukinyi nta urimo mu. Oya, jamo, jamo. Ariko se. Uwo se. Turamusa ikipiri gukina. Ikipiri gukina turayiye. Yambara nimero 7. Bazanya ka video ko kuri YouTube. Oya, nimero 7 wabo. Murebe. Nimero 7 se nindi? Wewe na ndebe nimero 7 arakina se reka tureba arakina tondero baruhaye ariko ubwo ari muri zibaza abandi ba 30 kipe zifite abakinyi oya ndikuvuga ikipe ziba zifite abakinyi 30 40 akaba ari baba junior baraho ngaho hiryo ngiyo hirya hirya niba ari muri ariko ziko muri kugendera kuma videos na nimero 10 atari uwo watubwiye Oya. Yes. Wavuze nimero 10 waseke ko yitwa. Denis we, dore nuko mana cyo bazaba gatuma. Nimero 10 waseke wakinye jo bundi na experience dotune bamwita Sarifu Diarra Suba. Si we zavuze? Wa wavuye ngo nibangwa Diarra Nsa, mereka nawe. Navuze singuye. Soma cyangwa. Irisa ma awe nawe ntabye no munsi. Ah, nibyo, nibyo Diarra Suba. Ni Diarra Suba. Wo ni we, wo na wo rwose nande na yakandagiye ko kapere ibintu. Nimero 10 kabisa nibyo. Eh? Nimero 10. Ubwo abo nabo winga ko go nimero 10 ziriste ni mu winga. Mhm. Abo na peri nibyo aperi shaka. Ya nimo na bana. Abane zaba kugira. Eh uza urababitse naba reka tujyanira ubutubwiye babiri
mugiye babiri umwe ne yanugara mu bonye hamwe wa defenseur wa defenseur utubwira kuzasimbura bindi nawe arahari nawe arahari ahubwo nawe mutu reka niko kamaro kawe none se ubundi wa butumari iki tu utatubwiye utavunguye tubwiye babiri kaze kaze kubitera mu defenseur oya tweke no mu defenseur ubwo sabo bandi bo ntujya kubavuga ugasanga abandi babamaze yego baba kurese ni wowe wanyine se wagiyeyo Bomwe ah mutanga zagira kwerekeretse ubwo rero ni bibiya ukina muri Arabi Yakuba Dumbia Yakuba Dumbia Yakuba Dumbia ubakina muri Eri Arabi eh yagiye muri muza muri Armenia ngira ngo aya uwo ni mu mwihorere aperwe ibisambo birabibye murabifate murabifate abo ni babakinye birirwa babwira mbere bagendagenda bagaragara mu nyamari uyu munyamari eh umunyamari ubakina muri Armenia Mwanza murebe sefa yikubwira ko abakinyi bose ntago wabanga rero nita. Abantu bo muri kaza kaza. Ko mbona kuzemora. Uzameze z'umuki. Oya. Itatu numwe. Inka ya ubafite ubongera yindi itanu. Indi itanu aba yarabeshye. Abakinyi bose wibaye. Oya wa no umukecuru. Itatu numwe. Itatu numwe. Ni petit frère wanje byihorebe. Ariko mbona amakipe akinye bo. Umva ari kwa nguwa jaraja. Ejo twakora kare mujye kuyima. Reka twamagane. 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 Urakoze kugana. Urakoze kubivuga hubu. Cyakoze twemeye muri ya wa uriya wa kuri gukina uwo mwaje rwose. Turamwemeye. Kare gukina Champions League mu buryo bugaragara. Turashaka Pele ikomeye. Ya Pele ku buryo Steven Rukaka ajya kuyireba n'abataraza nkanje akatuzana. N'abataraza muri apa. Ngo ngubwire rutayizamu wa metere ebyiri. Metero se nizo zikina tubwire kumve niba akasigira profile yote yere nabwiye mutanu ngo zabwira abantu nakubwira uyu bumoso nkubwire none niwo ni mwataka ubwo na umuwinga uyu moso harya kuri kuri kabire uvuze ko mbore ngubwa zaba hari bazane nurawo kwa Zidane twinjizwe no muri Rayon Sports reka tujye muri Rayon Sports ni byinshi babivugwa mu ma transfer no mu yandi makuru ama transfer rero abantu ne bakagende bavuga ibintu byinshi bigiye bitandukanye muri transfer cyo bita transfer gossip urumva ibihwihwiswa amakuru ahwihwiswa ariko twinjira no muri market urumva cyo bisanzwe ikipe ya Rayon Sports rwose amakuru nkesha inside spies iri muri score mutera kuri score ndani hariya buri ni wabo makuru ya Rayon Sports urumva score ngo ateguye imbumbe y'ibihumbi magana ne by'idolari miliyoni magana atanu na mirongo itanu bya transfer kanze ndebe ibihumbi magana ne by'amadolari ni byo score yateguriye Rayon Sports byo kugura abakinnyi Rayon Sports iravuga ati score mubyeyi wacu nyakugira imana y'i Rwanda tugomba kugura abakinnyi ari uko twasotse ni miliyoni magana atanu na makumyabiri wala miliyoni magana atanu na makumyabiri z'amafaranga y'u Rwanda kubiye ku cyatatu uravuga ati urakoze kuba utwemereye ibi bintu ariko natwe tugomba gukora akazi tukabanza tugasohoka kugira ngo tugure abakinnyi bari ku rwego rwiza Rayon Sports ituvuga iti Rayon Sports kuri match dutangira Bugesera kimwe cya kabiri cy'igikombe cy'amahoro purime gutsinda Bugesera Rayon Sports izo miliyoni ebyiri kuri buri mukinnyi yo no aya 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 umukinnyi umwe miliyoni ebyiri z'abakinnyi bose ariko se uri mubi amafaranga batanahereza izo miliyoni ebyiri bashyizeho ntabwo ari Rayon Sports gusa hari n'abandi baterankunga bazayifasha ariko niyo yazanye icyo gitekerezo wayifasha uri wowe ariko umukinnyi ebyiri miliyoni ebyiri usezerera Bugesera icyo ni kimwe cya kabiri Pascal Petit Messi ariko se mwebwe ibintu muri Petit Messi azahabwe ibintu bimugoye abari kubyakira ayo makuru wari umutwaro wo kubikora injyana injyana hano hari ibintu nzajya kubwira hari bari basiporo n'abandi bafatanya ibikorwa nyine bagenda baterana uzanye ibihumbi magana atanu ku mukinnyi magana atatu ikibazo si ugutera amafaranga katuve kubatera wenda tuve no gutera umukinnyi umwe oya Petit Messi aya makinnyi nyine Petit score aya mazi cy'amafaranga arasa kumica ubutere ka rwanda mahiri ugasho ko yibeshye irago hahaje accent rwanda mahiri ni ABC sa prime sa gahimbaza ucakinga mu andi mahiri sport ni kuri ubusora n'amafaranga ajya atanga muri kaso za mondial accent accent ajya atanga ko sikoze ni yego za buri muntu accent iko sikoze yakorwa n'umuntu wese ariko amafaranga oya oya semi statement amafaranga ni bijare tana amafaranga ruvuga ngo umuntu wese kiganira
agaciro arakwemo niba wibeshye niba wibeshye uhanye kwikuhaye imirungu yo kongera kwikosora sinu bisinisha bone hafi sinu muri hangofa miliyoni ebiziri zagahimbaza muski diaspora ni kuremo kugesera ajya bakirirya kuri buri mukino bakirirya match di woni muri za event No, kugeza ubu ngubo bita kirongozi bagarutse kuri miliyoni 25 zitagwa ibiri byiza ejo urumva by'imiriro shari bazomu wa kirongozi ariko bakavuga bati ntago twakubagirwa sharifu bayo kandi rekere abawinga leo nta muwinga ifite n'umwe urukuko sharifu bayo sharifu bayo bashyovu nawe bari kuri list ejo ntabwo yakiri undi muntu wa uzafata wa mwanya wa ruvumbi abandi bakinyi ngo bazajya bakoresha muri shampiyona wenda bidakaze cyangwa no mu gikombe cy'amahoro hari abana babiri bakiri batoya barimo uyu mwana Gilbert murumuna wa Rutanga ni Gilbert murumuna Zidane ni Gilbert murumuna Marine urumuna Marine urumuna ashaka kumuzana na Niseti wa police riboy izo transfer mujye mugenda muzandika rumya ndacyaguha amasegonda ndacyakosora mu gitubwire atse nk'iya bonere ahubwo ikipe ya Rayon Sports ifite abakinnyi b'abanyarwanda ngo bakeneye kongererwa amasezerano barimo ba Kalisa Rashid barimo ba Mucho Didier Junior barimo ba Master barimo ba Nyendahimana Eric barimo ba maestro master abo bose nabande kwe Felix ngo bagomba kuganirizwa Rayon Sports niyo gahunda yatangiye mu bibuka ibiganiro twakoze hano nagarutse ku buryo Rayon Sports ishaka kubanza gusinyisha abakinnyi yari ifite b'abanyarwanda ibone kujya ku isoko ry'imbere mu gihugu ry'abandi bakina amandi makipe atari Rayon Sports izabone kujya ku isoko mpuzamahanga ni plan ipanze kuvuga ngo mu bo dufite ni bande tuganiriza tugumana ibagumane mu bari mu Rwanda beza bakina mu handi ma equipe ni bande twagura ni phase ya kabiri phase ya gatatu abo dufite bamaze kuba bangahe dukurikije abo twongereye amasezerano abo twari dusanganywe nabo twaguze mu Rwanda none tujye ku isoko mpuzamahanga tugura abandi tubasinyishe iyo ni Rayon Sports gahunda rero yabo basore nari ngarutseho ngo ibiganiro byatangiye ariko umva amakuru ahari yihariye Rayo ku isoko ry'abakinnyi bakena mu Rwanda ifite abakinnyi babiri ishaka kuzana. Bamwita Rukundo Abdulrahman. Ni umusore wo mu Burundi akina mu ikipe y'Amagaju. Niwe free kick taker wa mbere muri iki gihugu cy'u Rwanda ikijyanye n'imipira y'imiterekano. Iyo umupira uteretse inyuma y'urugo rw'amahina hakaboneka kufura uhita ukibara. Uravuga ati cyanyoye arahita yuvunderezamo Rukundo Abdulrahman Rugangura Axel yamaze kumwita Juninho uyu musore kabambe muri isezo yaje muri Rayon Sports ati mwaretse tugakora agatest tukareba mu kansinyisha Rayo yari imaze kuzana abarundi barimo ba Majare yari imaze kuzana abakinnyi barimo ba
mvuye kuri Emmanuel agihuye bizwi ngo agiye muri Mukura Mukura ibitindamo amagaju aramufata kubera ko amari sitoza amagaju n'umutoza w'umurundi yari amuzi arabati uriya Mukura ntimudutange baba baramusinyishije Rayon Sport yakaniye nyuma y'ibintu yakoze barimo baravuga ngo rwose tugomba kumusimbuza Etienne Luvumbu Nzinga uwo ni ugomba kuba akina 10 akina inyuma y'abataka kuko rayifite ubwo bashobora kuzatakaza muri Kevin no mu kintu gikomeye mwaramonye mu mafu bibintu ari gukora ejo ndatanze pass ya kasa mutwe kuri match ya Madagascar keri pase muherekeve keri pase kapiteni Runi ariko muherekeve azo mupira pe rero barabati tutanamutakaje gukinisha abakinnyi babiri beza biraryoshye nubundi Ruvumbu yakinanaga na Kevin Abdulrahman yakinye 10 muherekeve akagaruka ku 8 nubundi no mu mavubi muherekeve hari ijya kinu 8 koko akenshi nubundi 10 hakinye sahabe ejo bundi turahomba iki hari nigiye bamuhengeka ku ruhande muherekeve barabati rero twe nta kibazo dufite Muherekeve yakina agakina na Rukundo Abdulrahman Rukundo Rayon Sport niwe mukinnyi wa mbere ishaka akaza gusimbura Luvumbu umukinnyi wa kabiri Rayon Sport igomba kuzana bishobora kugutungura ariko biravugwa birahari yitwa umuzamu Olivier Kwizera bakunda kwitagishweka akina ahantu hari amafaranga mu kicuro cya gatatu muri Saudi Arabia ariko uyu mukinnyi ikibazo gihari arabibona ko yamaze excuse murambabarira yamaze kubura umwanya mu mavubi akaba kumutoza arabati mfite Fia Crane mfite Wensens tinahitamo umuzamu kano ko gukorora kanjera ninde uri kumvuga ati nahitamo umuzamu ukina imbere mu gihugu uzamfasha mu mikino ya CHAN niyo mpamvu akunda kuzana muri ya muzamu w'ikipe ya Musanze Olivier aravuga ati ngarutse mu Rwanda hari ibintu bibiri byaba nagaruka mu mavubi kandi amavubi ari gukora neza bikamurika nkaba nasubira mu equipe nationale donc ya CHAN ndetse n'inkuru senior team nkarwanira umwanya na Bafia Kremba rushatara wena nkana batwara umwanya noneho Rayon Sport yazana mfasha ikamurika mu mikino nyafrika nkaba nabona equipe ikomeye kusha gukina muri Saudi Arabia. Ibyo arabibara ariko ngo Rayon Sport ni yamukigiye mu matsinda. Muri Confederation ni haba arakavuga ati ni yamukigiye muri Confederation yatwaye cy'amahoro nibwo nayizamo. Kuki Rayon Sport itekereza ko yazana Olivier? Nuko Kadim Ndiaye amezi atandatu yari yasinye nyuma yo kwitwara neza ngo hatangiye kuza offre zuko yava muri Rayo. Rayo irashaka kugumana Kadime ntabwo ari uko Rayon Sport ishaka ko Kadim Ndiaye agenda ahubwo Kadim Ndiaye afite ama offre Rayon Sport rero avuga ati mugiye Kadim yagenda Tamara yasubiye inyuma ahubwo twazana Olivier Gishweka cyangwa se Olivier Kwizera akajya mu izamu akadufatira Olivier n'umuzamu ukomeye njye nyavuga yuko mazamu nabwo nyabanyarwanda yaba ndori na bakame bamurushije kugira ibihe byiza na success ariko nta muzamu ngenzi ufite tarirenzi ya Olivier n'umuzamu uri moderne Olivier azi gukinisha amaguru, Olivier azi gusavinga, Olivier azi gukenana n'abadefanseri, Olivier azi gukora amaparade ari supre, Olivier azi zamu. Unarebye igihe yatangiriye akaba akiri kuri top level, guhereza 2012 ni ikikwereka how good he is, ukuntu ari mwiza. Kadime rero si uko Leta amushaka n'umuzamu ukomeye, ariko birumvikana ko hari gahunda y'uko ashobora kwivamo, akaba yakwigendera, asaba ashoje amasezerano, bari basinye amezi atandatu, azaba ashize. Abo nibo bakinnyi babiri bari mu Rwanda umwe ari mu Rwanda undi ari hanze Rayon Sport ngo igomba kuzana ariko arundi uri mu Rwanda ngiye kukubwira bato bari kugongana namo na AP reka manze nkunyuze muri AP nanone mbere yo kuzaho sasa bari guhurira ku mukinnyi umwe AP nayo ifite abakinnyi babiri yitwa Yusuf Al Kagoma ni uwa Singida afite imyaka 20